Mu gihe ubu higanje idini ya Isilamu, Afurika ya ruguru yigeze kuba ahantu higanje ubukristo, ndetse hatanze abapapa basize imirimo ikomeye kugeza uyu munsi wa none. Abo bapapa babayeho mu gihe cy'ubwami bw'Abaroma bwagiraga mu gice cya Tunisia y'uyu munsi, mu burasirazuba bwa Algeria ndetse no ku mwaro w'uburengerazuba bwa Libya. Profeseri Christopher Berito, umunyamateka muri Kean University muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yagize ati Afurika ya ruguru muri Bibiliya yari umukandara w'ubukristo bwa kera. Mu gihe hagiye gutorwa papa mushya, abagatolika benshi muri Afurika bafite icyizere ko umwanya wa papa ushobora kugaruka kuri uyu mugabane ku nshuro ya mbere nyuma y'imyaka irenga 1500. Muri iyi nkuru turareba ku bapapa batatu bo muri Afurika babanje n'uburyo bazanye kwizihiza Pasika ku cyumweru n'umunsi wa Saint Valentin. Uko ari batatu, Kiliziya yabashyize mu rwego rw'abatagatifu. Mbahaye ikaze kuri The Bros Entertainment. Ku mwanya wa mbere turasanga uwo bita Victor wa mbere hagati y'umwaka w'189 n'199 nyuma y'ivuka rya Yezu Kristo. Papa Victor wa mbere bikekwa ko yakomokaga mu bwoko bw'ababeriberi bo muri Afurika ya ruguru. Yabaye umushumba wa Kiliziya Gatolika ubwo abakristo bahohoterwaga n'abategetsi b'Abaroma kuko banze kuramya imana z'Abaroma. Ashobora kubazwa cyane kuko yarashyizeho ko abakristo bizihiza Pasika ku munsi wo ku cyumweru. Mu kinyejana cya kabiri, amwe mu matsinda y'abakristo bo mu ntara y'ubwami bw'Abaroma ya Aziya ni muri Turukiya y'iki gihe bizihizaga Pasika ku munsi Abayahudi nabo bizihizaga umunsi bita Passover, ujya gusa na Pasika neza neza, nubwo iyo minsi yabaga yageze ku minsi itandukanye y'icyumweru. Gusa abakristo bo mu burengerazuba bw'ubwo bwami bo bemeraga ko Yezu cyangwa Yesu yazutse ari ku cyumweru, bityo ko Pasika igomba kwizihizwa buri gihe kuri uwo munsi. Impaka zigiye kuzuka kwe kwabereye zabaye ingorabahizi. Impaka za Pasika cyari ikimenyetso cy'amakimbirane hagati y'uburasirazuba n'uburengerazuba no kwibaza niba abakristo bakwiye kubahiriza imigenzo y'Abayahudi. Victor wa mbere yatumije icyo bita Synode ya mbere, inama y'abakuru ba Kiliziya Gatolika, ngo ikemurize impaka. Ayitumiza yanaburiye kazaca abasenyeri bashoboraga kwanga kwitabira iyo nama. Profeseri Berito yabwiye ikinyamakuru cya BBC ko yabikoranye imbaraga n'itegeko kugira ngo bose bajye mu murongo umwe. Iyi yari intambwe ikomeye nk'uko uyu munyamateka bivuga, kuko yari musenyeri wa Roma mu gihe ubukristo bwari bubujijwe n'amategeko ku bwami bw'Abaroma. Ikindi gice cy'ingenzi mu murage wa Papa Victor wa mbere kwari ugutangiza Ikilatini nk'ururimi rusange rwa Kiliziya Gatolika. Mbere Ikigereki cya kera nirwo rwari ururimi rw'ibanze rwa misa ndetse n'itumanaho ryo muri Kiliziya. Victor wa mbere ubwe yandikaga kandi akavuga Ikilatini cyavugwaga cyane muri Afurika ya ruguru. Ku mwanya wa kabiri turahasanga uwo bita Miltiade hagati y'umwaka wa 311 na 314 nyuma y'ivuka rya Yezu Kristo. Papa Miltiade byemerwa ko yavukiye muri Afurika. Mu gihe yari umushumba wa Kiliziya, ubukristo bwarakiriwe cyane mu bami b'Abaroma. Amaherezo bihindura idini rikuru ry'ubu bwami. Mbere y'ibi, guhohotera abakristo byari byarakiriwe henshi mu mateka y'ubwami bw'Abaroma. Gusa Profeseri Berito avuga ko Miltiade atari we wakwitirirwa izo mpinduka zose, ko uyu mupapa yabaye uwakiriye neza y'Abaroma aho kuba uwayibakuyeho kubw'ibiganiro. Miltiade yahawe n'umwami w'abami Constantine ingoro yo guturamo. Abapapa wa mbere wagize ingoro yemewe izwi. Constantine kandi yamuhaye uruhushya rwo kubaka Bazilika ya Lateran. Ubu ni rwo rusengero rushaje cyane kurusha izindi Roma. Mu gihe abapapa bo mu bihe bya none batura kandi bagakorera Vatican, Kiliziya ya Lateran akenshi ifatwa nka nyina w'izindi kiliziya zose. Ku mwanya wa gatatu hari uwo bita Gelasius wa mbere hagati y'umwaka wa 492 na 496 nyuma y'ivuka rya Yezu Kristo. Gelasius wa mbere niwe wenyine muri aba bapapa batatu bo muri Afurika abanyamateka bavuga ko atavukiye muri Afurika. Profeseri Berito yavuze ko hari inyandiko kuri we zivuga ko yavukiye i Roma, bityo ntibizwi neza niba yarigeze aba umunyafurika ya ruguru, ariko biboneka neza ko yari afite inkomoko muri Afurika ya ruguru. Kuri uyu munyamateka, uyu niwe wabaye ingenzi kurusha bari abagenzi be babiri. Gelasius wa mbere azwi cyane nka papa wa mbere mu buryo bwemewe wiswe uwungirije Kristo, ijambo risobanura umurimo wa papa nk'uhagarariye Kristo mu isi. Uyu kandi yazanye ingingo y'inkota ebyiri, yashimangiraga ugutandukana ariko kungana kw'ingufu za Kiliziya n'iza leta. Gelasius wa mbere yagaragaje itandukaniro ko ubutegetsi bwa Kiliziya buva ku Mana maze nayo igatanga ubutegetsi kuri leta. Ibyashyiraga Kiliziya hejuru ya za leta. Profeseri Berito yagize ati nyuma mu gihe cya Middle Age cyangwa se Moyen Age, abapapa rimwe na rimwe bashoboraga kwemeza cyangwa kwanga itorwa ry'umwami cyangwa umwami w'abami kuko bavugaga ko Imana yabahaye ububasha. Gelasius wa mbere yibukirwa kandi ku gisubizo cye ku makimbirane azwi nka Acacian Schism hagati ya Kiliziya z'iburasirazuba n'iz'iburengerazuba hagati y'umwaka wa 484 na 519.
Muri icyo gihe kandi Gelasius wa mbere yashimangiye kuba hejuru ya bose kwa Roma na papa hejuru ya kiliziya zose, iburengerazuba n'iburasirazuba. Ibyo inzobere zivuga ko yabikoze mu buryo butigeze bukorwa n'abamubanjirije bose. Gelasius kandi niwe washyizeho umunsi wizihizwa n'uyu munsi buri mwaka, Saint Valentin, kuwa 14 Gashyantare mu mwaka wa 496 kugira ngo bibuke mutagatifu Valentin wapfuye yishwe. Inkuru zimwe zivuga ko Valentin yari umupadiri wakomeje gusezeranya abakundana mu ibanga mu gihe byari byaraciwe n'umwami w'abami w'Abaroma Claudius wa kabiri. Abanyamateka bavuga ko umunsi wahariwe Valentin ufite imizi mu birori by'urukundo n'imigenzo y'uburumbuke by'Abaroma bizwi nka Lupercalia, ko byari uburyo bwa Gelasius wa mbere bwo guhindura imihango ya gipagani iya Gikristo. Ubundi abapapa b'Abanyafurika basaga bati, nkuko bikomeza kuvugwa na Professeur Berito, avuga ko nta buryo bwo kumenya neza uko aba bapapa batatu basaga. Yagize ati, tugomba kwibuka ko ku bwami bw'Abaroma ndetse no mu gihe cya Moyen Age ntibatekerezaga ivanguramoko nk'uko turitekereza uyu munsi wa none. Ntaho byari bihuriye n'ibara ry'uruhu. Abantu muri icyo gihe ntibarebaga ibara ry'uruhu gusa, wenda barebaga mu gihe cy'ubwoko bitewe n'igice abantu baturukamo cyangwa se bakomokamo. Professeur Philomena Mwaura wo muri Kenyatta University muri Kenya yabwiye ikinyamakuru cya BBC ko Abanyafurika b'Abaroma barimo amoko menshi, harimo ababerbere, abapanike, abahoze ari abacakara n'abantu bavuye i Roma. Yagize ati, abatuye muri Afurika ya ruguru bari bavangavanze kandi yari inzira y'ubucuruzi ndetse n'abantu benshi babaye mu bucuruzi kuva kera cyane. Aho kwibona mu ibara ry'uruhu rwabo, amoko menshi y'abantu babaga batuye ku butaka bw'ubwami bw'Abaroma nabo bibonaga nk'Abaroma. Niko Professeur Mwaura yakomeje abivuga. None wakwibaza uti, kuki nta mupapa wo muri Afurika wongeye kubaho kuva ubwo nyuma y'imyaka 1500? Kuva kuri Gelasius wa mbere mu bapapa 217 bakurikiyeho nta n'umwe ukomoka muri Afurika urimo. Professeur Mwaura we yavuze ko kiliziya muri Afurika ya ruguru yaciwe intege n'ibintu byinshi birimo guhirima ku bwami bw'Abaroma hamwe no kwinjirayo kwa Islam mu kinyejana cya 7. Gusa inzobere zimwe zivuga ko kwiganza kwa Islam muri Afurika ya ruguru kutasobanura ko Afurika yose itaragira papa mu myaka irenga 1500 ishize. Professeur Berito avuga ko uburyo batoramo papa mushya bwabaye umwihariko w'Abataliyani mu myaka myinshi yagiye ishira. Gusa avuga ko mu gihe gito kiri imbere hari amahirwe menshi yo kugira papa wo muri Afurika cyangwa Aziya, kuko abagatolika mu gice cy'isi cy'epfo baruta cyane abo mu cyaruguru. Mu by'ukuri uyu munsi Kiliziya Gatolika irimo kwaguka vuba cyane muri Afurika yo munsi ya Sahara kurusha ahandi hose mu isi. Imibare iheruka yerekana ko mu mwaka wa 2023 muri Afurika hari abagatolika 281,000. Abo ni 20% by'abayoboke b'iri dini ku isi yose. Abanyafurika batatu ubu bari mu bashobora gusimbura Papa Francis. Abari guhabwa amahirwe abo ni Fridolin Ambogo Besungu wo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, harimo kandi Peter Kodiwo Apia Takison wo muri Ghana, hakaza kandi Robert Sara wo muri Guinea. Gusa Professeur Mwaura avuga ko nubwo ubukristo bukomeye cyane muri Afurika, imbaraga za kiliziya ziracyari mu majyaruguru. Yongera ati, wenda nikomeza gukomera kuri uyu mugabane no kwifasha, igihe kizagera habeho umupapa wo muri Afurika. Nubwo Kiliziya Gatolika imaze imyaka irenga 2000 iyoborwa n'abayobozi baturuka hirya no hino mu isi, Afurika ntirabasha kugira papa uva muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Gusa mu bihe bya kera hari abapapa batatu bakomoka mu gice cya Afurika y'Amajyaruguru cyari ku butegetsi bw'Abaroma twagarutseho, harimo Papa Victor wa mbere, Papa Miltiade na Papa Gelasius wa mbere. Ibi bigaragaza ko nubwo uruhare rwa Afurika mu buyobozi bukuru bwa Kiliziya rwabaye ruto mu bihe bya vuba, hari amateka akomeye y'ibanze agaragaza ko Afurika nayo yabaye isoko y'abayobozi b'ingenzi mu myaka ya mbere y'iyaduka rya Gikristo. Kuri ubu kandi haracyari icyizere ko umunsi umwe Umunyafurika ashobora gutorwa nka papa, cyane ko hari abakardinali b'Abanyafurika bafite ubushobozi, uburere n'uburambe buhagije mu buyobozi bwa Kiliziya Gatolika. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro, ndagushishikariza gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bitambuka buri munsi bitazagucika, kandi ukomeze kudushyigikira unakora subscribe no gusakaza inkuru zacu hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi. Mukomeze mugire ibihe byiza aho muri hose. Nge nitwa Mugirabanga ati ndabashimiye.